Bosco ubundi uracyamukunda? Reka reka. Ziko kugira ngo uriya mugabo wawe abyibagirwe. Naramwikoreye mujyana muri biro muhi ikinini. Kimwibagizwa ibintu by'amasaha 20 nayo. Kandi uzanabwira rako iko wabimbiye ko ijya gusabye biriya bintu. Kwe tuzabikora bucece. Ubyo kunera ubwoba ngo mfite abagore bangahe umunsi nzamena umuceri fresh professor akamenya ukuri kose uzacyamura utakimbonye nanjye utakimbonye kunera ubwoba ngewe ubara nkubwiza ukuri uwo urimo urarira ku isahani bakugaburiye itari n'iyawe ngiye mfite diplome yanjye mfite uruvugiro isahani isaha nava naha nkajya n'ahandi ariko wowe tugendereje se none yego nagendereye pe aho natugendereye umeze mute cyane ariko turawe nyine biracamo ndabibona kuvuye ku kazi se none aho gitaraganya byagenze bite yego kazi kosa kosa ntago norohewe pe ntabwo kise kandi ndabibona oya mvuga ugira nta kibazo nyine urumva ari serivisi nje kumasanga rwose serivisi rw'ubwoko ki ndakwinginze mbabarira ungurize amafaranga 120 ndayakirimye aka kanya hahandi nyabuzi nshobora no kurara mfuye icyo kintu cyatuma upfa koko nawe wa cyawe ni ugutebya kwawe kugira ngo uyabone oya ntabwo ndi gutebya pe ni ukuri kw'Imana ndi serious si ikintu cyatuma ngo upfa ubu ni ikihe ko nawe nshaka kuba umugabo umugabo wawe nanone kandi murasubiri nasubiriye koko aho bigeze nanjye none ubundi kubyicuza pe ubwo ngo nta mahoro mfite mana yanjye abaratinjya nkureba ibintu urimo nka yubeli ziko umugabo wawe miliyoni wahaye Bosco kabiri kweke arizate usibye kugukingira ikibaba ngiyewe uriya bugodi mwakoze yabujye gutangira miliyoni Bosco yari yamagaye umugabo wawe kweke yari yamuhamagaye ariko wamwihamagariye yaja kunyomboka imbere mbona ubugodi muri muregura yabarura yabara arayarepa ana yanjye ubu se iyo natabo iyo natamwomeka umugabo wawe uza hano buri kumwomeka bisobanuye iki naje mbagenda inyuma mbagenda runono mbagenda runono nawe ariko akugenda inyuma hanyuma ndende ubugodi muri mo nibaza urambeshya muka wabera none urambeshya ndakubeshya gutu mugabo yabaramenye ibyo binyanya nese ngiye kukinzi ayo miliyoni wa high boss ari byo yigeze umbwira nikimenye imenyerero reka ngubwira akantu utaruzi umugabo wawe inyogosho yari asanzwe yogoshesha kuri yagarukirizagamo hagati nyine urumva umusatsi usa ubwo ni uruhara rura ni uruhara rwaje ngo no guhindura bisanzwe ahindura n'ubwiki uriya ni umuhini na musekuru kweke hari igihe mbareba muko mwe hari umukino muwa mutazi nkabareba uriya ni umuhini na muko bisanga aho uzamureba ibintu bivuze ngo wari ugiye kunyicira umugabo kukwica umugabo ahubwo mwe mugiye kumumbikira kweke yari yamaze kuma kazi ka miliyoni ebyiri mwe na Bosco yega murabara amafaranga murabara nkareba Bosco ubundi uracyamukunda yekari ziko kugira ngo uriya mugabo wawe abyibagirwe naramwikoreye mujyana muri biro muhi ikinini kimwibagizwa ibintu by'amasaha 20 nayo ukaza mukina atamukina none urumva mvugisha iki kumbi burya kumbe burya narakoze pe nimba ari byo narababonye nkajya mbona ubukino bwawe na Bosco ubukino bwawe raki wakica wakicaye mu gatuza ukubaka rwose avuka ariko nkubwize ukuri pe Imana nimfasha nkabona aya mafaranga nkabona basi ndongenda yamusubije ibintu byose by'ubugoryi ndagerageza mbihanagure umva byose bishireho pe ubugoryi bwawe yose buterwa na Bosco Bosco muracyakundana Bosco ntabwo mukunda habe na twaratandukanye n'ubu none se bitebya rwaserera yawe na Bosco iri muri company iri guterwa n'iki rero byose ni Bosco akomashije
buriya hari mbambona rero bitari na byiza ibihezo kandi oya akubura wagize ngo ye kuza mu rugo rw'umuntu ari boss wawe buri kanya nyarunyaru ntabwo karakano ko ari sawa ariko se muto kuba dusotse hariya mu nzu tukaba duhure hariya kabiri kanga uri kunsanga hari aha ariko se reka nkubaze ubundi bwo boss ko akunda ashini rero ubwire pe boss ko ndamukunda n'umutima wanjye wose ndaramusari gusa mabona ari gihehesi nasuko bumukundiye nyine urebye nari nzi ko yahinduka pe ariko ndabona guhinduka ko bigoye biragoye cyane pe nanjye ubwanjye sinamuhindura n'undi uwo ari wese ntiyamuhindura bigaragare ko bosiko azi ibitsina byinshi cyaze muranshanga ariko se reka nkubaze akandi kabazo kamwe ubundi Lucky nawe bosiko wikwinjira muri ibyo ngibyo cyane ahubwo wowe mbwira ibya bosiko n'inama twavuganye ndibaza yuko bigeze kure ariko bura uzi ko hari undi muntu wabimporopoje wikwirirwa uvunika ndabizi ni Lucky nose mu rugupfu iki turi gupfa iki ariko se wagireka kwinjira mu bintu byinshi wowe nakubwiye ngo icyo usabwa gukora ni ugushyira hamwe nanjye urumva ikindi ugahita ujya ku mwanya wa mafaranga yawe ukongera ukayabona hari ikindi ushaka ibyo ndabyumva pe ibyo ni ibintu ndimo ucumbaza ngo turi gupfa rega ngomba kujya muri process y'ibintu nzi neza aho imva n'imvano yabyo hanyuma se urumva hari inkurikizi zizagukurikira ibi bintu byose biri kumbaho pe ni ubugoryi nakoze mbere yuko unza ku mugabo wanjye umugabo wawe se kumwe yamuje gutura nyine urumva bosiko we ngira ngo ibyabaye byose urabizi uburyo bosiko yanyoherejeyo ariko nyuma nza kwisanga umugabo namukunze hahandi nanamupfira rero urumva ibintu byose biza bimurira mbese nimba navuga ngo ni igihano cy'ibyabaye biza bikampuriraho nanjye byaranyobeye nawe rero uzi yakakora uburyo yabaye mu rugo nkibana na bosiko nawe aza kuntesha umutwe mu rugo Lucky rero reka nkubwire ugire inama sibyo umuntu mukuru icara hamwe porofesa aragukunda ntacyo mupfa iyo rwaserera y'akaboko kawe kari hariha ako kaboko kawe wagaciye akaboko gakunda amafaranga uri mu mafaranga akaboko gashaka andi ni ingaruka y'ibyakererega nanjye mbira uburyo nabikemura kandi nabwo nta mbaraga nabona zo kubibwira umugabo wakicaye se hamwe ugatuza ukubaka urugo wakicaye ukubaka urugo ukava muri ayo mahano kuko niba ari umuntu wifuza kubaka ni ngewe wabyerekanye so gusa ikindi nyine byarakanyuzemo ariko izo nama zirakenewe ugende ubyigeho uve mu rugo rw'ubugiri buzagwemo urakoze wikigira umwana hagati aho rero hajya n'ibihumbi ijana na bingahe ijana na makumyabiri ibyo birasaba kujya kuri banki ntabwo nyafitanga uranyihanganira bizo ntabwo nagenda n'amafaranga ndabyumva ariko nta kibazo kuba byonyine basura yanyemereye oya ndayakwemerera ati ntabwo nayapima twarabanye urabizi ntabwo nakwima ibihumbi ijana ubu nibwo bwaduteranya koko ni ukuri imana ibaha umugisha pe oya nta kibazo buriya murambyaye ni ukuri kuri imana sinzi ukuntu nabashimira ariko nyine buriya wenda nimujya kuri banki mujye muratransfera kuri mobayiro mani ndabikora byo ndabikora ndabikwijeje humura ariko nawe iyo nama uyumve rakisinkwanze ntacyo dupfa ariko genda wubake sibyo ubwo rero nanjye reka nitunganye mbone ukuntu najya kuri banki ahubwo reka ndeke kubatinza kugira mugeho nanjye ndebe ukuntu wenda mu rugo amahoro yagaruka oya byaraza kugaruka ndakwizeye mani bampera sawa mukobwa sawa kabisa aha byaha nabyo nitunganye muri ariya mafaranga isanga nase ubundi mwebwe muri kumbwira wabimporopoje Lucky yabimporopoje ubwo ubundi mwemeye gufata icyemezo bose atarafata icyemezo none se kuzi ko imbaraga z'abagabo wumvise mbese icyo umugore ategetse ntabwo umugabo yakinanirwa kuko nizo abagore nizo mbaraga z'abagabo wumvise mwaratwifate cyane rwose ni buriya wagize ngo Lucky icyo yategeka cyose apfa kuba amaze mbese neza yamwihaye wese
yavuga ati sheri rwose nta kibazo na kampani ndayikweguriye ibi yawe bivuze ngo wowe narakimwabye hina aya bivuga ngo twabigemye inama rake nta nubwo turabonana wowe ntuzanabwire rake ko gena bigusabye buramenyera bizakubemo wumvise kandi ntuzanabwire rake ko wabimbiye ko ijya gusabye biriya bintu kwe tuzabikora bucece wumvise neza ninabimubwira nzabimubwira kuko ari mwene mama ariko wowe ntuzagira ikintu mubwira atazabona ko hari ibintu byo kumugambana mba mfite kandi sinabikora eh nubundi Bosco simukunda kuko buri gihe azansereza kuri ntunda ntago umukunda simukunda yajya hasi yagira ati gusa ngiye manite ku byanjye nyine nubona Bosco ari agize nawe wareka twikundanira rega ise sibyo bakane ubutangiye kuzana amadosi ugiye ntacyo zareka tubanze duhirike Bosco niturangiza ntacyo bazo ibintu turiho dosiye turiho urayiza akuntu byihorere ibyo ntutangiye kubizana ibintu bya love ujana ibyo bya love irega dushobora no gukundana na Bosco tukamureka tukundana oya uvuze ko Bosco umukunda cyane kunda Bosco urumva kunda Bosco a numuhehesi ariko ntago ari ngiye bikuza umva nkubwira ngo siwe bagize bate ntago ngiye banyikuza ariko Bosco nyine uretse ko turi kubivuga tubica ku ruhande ubundi buryo uhora untesha umutwe gutya ari nibintu wapanze panze se gute bihe bihe na panze amfariko ngo wapanze gute ubusaka kanye ibyo wakoze urabyibagiwe umva nkwibutse neza uribuka cyagihe nkuzenera amafaranga miliyoni ndabyibuka umbwira ngo nayo guhanga ngavuka ngo nibiki nibiki nayamuhaye none se mbere yuko nyakuzanira wari umaze gukora iki ntacyo nakoze ariko sai hari icyo wamenye cyangwa wabuze nakoze maze sha wigira indyarya umva indyarya imwe n'indyarya takuzara kubarirwa se nakurusha uburyarya warifashe uhamagara umugabo wanjye professor umubwira diru yose ukuntu ngiye kuzanira miliyoni ubuse urabyibagiwe ese reka nkubaze ndabikubwiye si byo bibi wari nde wabimbwiye reka nkubaze buriya uretse ko dodosi yo kabyara umuhungu ahingutse yadutabaye ubuze ahantu mbanje nako yantabaye wose yaragutabaye ubundi wowe urimo cyangwa wo gutabaye ate uzi ko ibintu byose dodosi yari abizi uko naje nkaguha amafaranga n'umugabo nawe yandebaga na didosi nawe yamugenze runono rwose batureba ariko dodosi akagomeza kugenda ku mugabo akamugendaho final akaza kumukubita uruhiri mu mutwe yarangiza akamuha n'ikinini kibagize amasaha 28 umva ubwo niyo simbizi ese nzi ukuntu bakita arangiza aramwikorera muzana muri ofisi yiwe mujyana muri ofisi yiwe umugabo yarabyibagiwe ntazi iyo biva n'iyo bije ari umugome wamuhaye indara mabuno umugambi wanjye ukaburizwamo gutyo nawe niranye na yimbwa ngo ni dodosi rega imana ishimwe nahora abyemeye pe ese ubundi wari ugamije rega nari ngamije iki buriya gihe nuko utabizi ngize n'amahirwe mwatandukana ngo ngwe iki ngize amahirwe mwatandukana mugakora divorce iyo mitungo nayo nkayibona erega ntabwo numva ukuntu ugena atangiza umushinga uriya mushinga nubwo urimo wenyine menya ko arijya upanga rero none se kuza hano none n'ibikapu bigenze gute ese ko mumubwiye ngo nize hano ubwo ndi hano nzayumva kwiga nawe hano mama wawe niwe ukohereje mama wawe oya ariko ndagusubizayo nimugoroba oya nzajya nguma nk'umwe nzayumva kwiga nawe hano n'ibikapu se anambwiye vuba vuba anambwira ngo ninjye vuba ngo ngende ambajije no gukaraba nta gukarabaye akirasara arwaye aka kanya ntabwo bishoboka ntabwo byashoboka ni ukwiga ugiye kuzaza uba hano ngiye kuzajya mva kwiga nyine nge ngume hano ese asiyerukanye nabwira mu kazi abuze ubushobozi bwo kukurera kandi wa nimuzima nta n'ikibazo afite nimuzima ntacyo abaye nta kibazo afite akirasabaye ikimba batamwirukanye ku kazi ariko ntacyo si byiza se n'ubundi se washakaga ngwino ubane na papa wawe wiga utaha si byo amakaye yose wayazanye nayazanye
n'imyenda iniforme nazo nuragize wicaremo udendere wibagize neza wibagirwe kumushinganyaho ahari kubwire buri umva kubwire subiza merwe mu isaho ibyo bintu uri gutekereza ntago bishoboka nekana nakubwiza ukuri nta kubeshye pe tunakoze divorce ha umva nakoresha buryo cy'imitungo yiwe yose nari n'igiceri cy'icumi ndi butware nkagenda uko naje ikindi cya kabiri ugamije iki ubwo icyakuzanye waba warakibagiwe narakibagiwe cyane nta nawe ngihuriye nawe ahubwo mbona ariwe wamuguhaye erega profesa naramukunze ntabwo ari ukumukunda n'uburozi wariye nta burozi nariye ndamukunda n'umutima wanjye wose urukundo rudatekereza ku mafaranga n'amagara yanjye yose none urukundo n'amafaranga bihuriye he nta rukundo rukibaho iyi viziyo turimo ni urukundo ngo nkagenda n'ibyawe bosco ibyo ni ibyo uzi ko wowe neza neza si unakwita iki uri umujura uri umugome uri umugambanyi mbese wabonaga ushaka kuncuruza gusa ubundi ucuruza nyagu ubundi washyira umugore mu cyane ugombaga byashoboka noneho nibyo niyo mpamvu usigaye usuzuguruka nangire kandi kuko wiboneye niyo nyana y'imbwa ni dodosi just ubaka kandi usigaye ubonage nta nicyo maze umva dodosi uramuziza ubusa ahubwo imana izamuha imigisha sinzi nuko namushimira ese ubundi reka kubaza akabazo gato kandi umbwize ukuri urinda umbeshya ngo urukundo gufite urukundo ubaye ugira urukundo ntiwaba uri kurya amafaranga ya kampani ntazi naho uyashyira mbabarira umbwize ukuri ziriya miliyoni zirindwi watwaye uretse ko wanazigaruye kuko ayo makuru narayamenye mbwize ukuri aho wari uyajyanye icya kabiri amafaranga uhora n'umubwira ngo njye kuzana amafaranga niba abakozi bari buhembwe 200 ngo ninzane 500 ariya amafaranga 300 ngo uhora ubwavura uyajyana he kumbeshya ngo ufitiye urukundo profesa uyashyira he umva nongere mbisubiremo ndarufite ahubwo biriya byose ni ingaruka z'ibyo nabayemo mbana nawe umugabo w'umujura gusa wigira isonji Kigali kandi afite umugore mu cyaro yigira umunyakigali iyo ndahura nawe pe izi ngaruka zose ibi bintu byose bimbaho ntabwo mba mpura nabyo bivuze ngo wabaye Marine kubera njye kubera wowe byose ndacyari kwishyura ibyabaye byose ndi kumwe nawe ariko nimara kubyishyura ndi kumwe nanjye cyari ibintu wahemutseho nakubwiye ngo nimara kubyishyura nzongera mbe njyewe njyewe nkanagura icyasha cyose cy'ahahise nongere mbere ak'iwanyawe